ineza yawe, urukundo rwawe, imbabazi zawe ntibirondoreka. Haleluya, Yesu Kristo nashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, abo tubana mu mwanya wa niba turi buri gitondo, wowe uri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari ku migabane itandukanye y'isi. Yesu Kristo nashimwe. Iki gitondo ni igitondo kidasanzwe, ni igitondo kitigeze kibaho, ntikizongera kubaho. Niyo mpamvu nakubwira ngo hereza Imana icyubahiro. Imana irabikoze, ikoze iby'imbaraga nyinshi. Imana ikinguye uyu munsi kugira ngo uramirizemo Imana, uyishimiremo, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Iritamuruye, irabikoze. Imana nishimwe. Ndakubwiye ngo hereza Imana icyubahiro, shima Imana mu mutima wawe, zamura icyubahiro cy'Imana. Banza Imana muri iki cyumweru, banza Imana muri poroje zawe, banza Imana mu kazi kawe, banza Imana ku bawe no ku byawe, banza Imana uyishimire ibyo yakoze mu minsi itambutse. Izinze ijoro, izinguye amanywa, Imana nishimwe, irabyongeye, igaragaje gukomera kwayo ku buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuri ihereze icyubahiro, uyishime, kuko ibyo kurya Imana yishimira ni amashimwe y'abantu yaremye. Kuzirikana kwawe ibyo Imana yakoze biyitera kongera gukora. Imana ishimwe. Iki gitondo ni ukuri dutangiye iki cyumweru, dutangiranye amashimwe yaho igejeje ikora. Imana nishimwe. Nakubwira ngo nawe ujye ufashe igihe mu ntambara, uri ku rugamba. Birashoboka ko ukiri umushomeri, birashoboka se ko bizinesi yajemo ikibazo, birashoboka ko urwaye. Intambara ziba zitandukanye, ariko intambara iyo ari yo yose umenye yuko ukuboko k'Uwiteka kurahari ku buzima bwawe, kandi kurahagije ngo Imana ikurwanirire, iguteturure, igutabare, Imana iguhombore, Imana ikuburanire. Imana nishimwe. Icyo usabwa ni ukwizera Imana no kuyiringira, kandi ukagira ukwizera gufatika. Imana ishimwe cyane. Ukagira kwizera kutarimo gushidikanya ngo utandaraze, uhame mu rungabangabo, uvuge ngo ntawamenya. Oya, izera ukuboko kw'Imana, izera imbaraga z'Imana, izera umwami Yesu Kristo. Imana ni Imana ishobora byose, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana itangaje, ni Imana ikora ibikomeye. Nyemerera uzamure kwizera kwawe, utumbire Imana. Nicyo ngicyo ubona kidashoboka, Imana iragishobora kandi iragishoboye. Yitwa Imana ishobora byose. Niko yabwiye Mose ngo uzabwire ubwoko bwanjye ngo nitwa ndiho Uwiteka, Imana ishoboye byose. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Banza Imana hose muri byose. Muri iki gitondo rero nabasuhuzaga bene data, abakristo b'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda. Aho muri hose Imana ibanezeze, ibishimire. Inshuti zanjye Imana ibagirire neza, Imana ibanezeze, kandi Imana ibishimire. Muri iki gitondo rero muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda. Nifuje ko tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo kumvira Imana biyitera imbabazi. Kumvira Imana bituma Imana ikubabarira. Kumvira Imana bituma Imana ikwishimira. Kumvira Imana bituma ikurengera. Kumvira Imana, yewe kumvira Imana, kumvira ijambo ry'Imana. Imana nishimwe. Iyo mvuga kumvira ni uko hari abantu bumvira izindi mbaraga, bumvira ibigirwamana, bumvira amategeko ya esprit satanique, bumvira abantu ariko bakananirwa kumvira Imana. Nakubwiye rero ngo kumvira Imana biyitera imbabazi ku buzima bwawe, bituma ikubabarira, bituma ikwishimira. Kumvira Imana wavuga uti ndayumvira, nta kintu kibi nkora, ariko nakubwira ngo wongere wikontorore, urebe ko ujya wumvira Imana mu byo ukora, mu byo ujyamo, mu migambi yawe. urebe ko harimo kumvira Imana, kuko kumvira Imana bituma umuntu
akiranuka ku gato no ku kanini. Kumvira Imana bituma wirinda mu byo uvuga n'ibyo ukora. Kumvira Imana rero ugendera mu mategeko y'Imana, ukagenda ufite za kirazira z'umukristo, ukamenya ko utagomba kuvuga biriya na birya, ukamenya yuko ugomba kwifata nka bariya na bariya, ukamenya yuko wowe ugengwa kandi urebwa n'Imana yakuremye, ugahindura imishyitsi imbere yawe. Imana ishimwe cyane. Nyemerera rero dusome ijambo ry'Imana, umuhanuzi Maraki, ni ibice bitatu. Dusome umurongo wa 16, twumve icyo Imana ivuga ku bantu bayiringira bayumvira. Ijambo ry'Imana titire iravuze ngo abantu b'Imana biringirwa. Imana ishimwe. Abantu b'Imana biringirwa ni bantu ki? Ni abantu bumviye ijambo ry'Imana, ni abantu bafashe Imana mu mutima wabo, bakumvira ijambo ryayo, bakakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, kandi bakayoborwa n'ijambo ry'Imana, bakumvira Mwuka Wera. Abo nibo bantu b'Imana biringirwa. Imana ishimwe. Reka dusome uyu murongo wa 16. Handitse ngo iki? Maze abubahaga Uwiteka baraganiraga, Uwiteka agatega amatwi akumva. Imana ishimwe. Ariko haleluya, ngo maze abubahaga Uwiteka, mbese bubahaga Imana mu byo bagambirira gukora, bakubaha Imana mu byo bakora, bakubaha Imana mu byo bavuga, bakubaha Imana mu migendere yabo. Ngo maze abubahaga Uwiteka, ngo baraganiraga. Iyo babaga ari 2 cyangwa 3 bari kuganira, nk'uko nawe ujya ugira abantu muganira, ngabo ngabo bubahaga Uwiteka. Ngo iyo baganiraga, Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo utangarize itangazo muri iki gitondo, ntabwo ibiganiro byose ujya ugira binezeza Uwiteka. Reka nguhe urugero. Nimba uri kuganira ibiganiro by'ubwicanyi, ntabwo ibyo binezeza Uwiteka. Nimba uri kuganira ibiganiro by'ubusambanyi, ibyo ntibinezeza Uwiteka. Nimba uri mu biganiro wa mubyeyi we uri gushyushya inkuru, ibyo ntibinezeza Uwiteka. Ngo ariko ngo abubahaga Uwiteka, ngo baraganiraga. Imana ishimwe. Abo bajyaga bagira umwanya wo kuganira, ngo Uwiteka agatega amatwi. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Yarangiza kumva. Ayiwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ndanezerewe cyane. Nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso. Ngo ibyo biganiro by'abubaha Uwiteka, iyo babaga bari kuganira, ngo Uwiteka ngo yategaga amatwi, yarangiza kumva hagakorwa ikintu kidasanzwe. Ngo igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso. Ntabwo nzi ibiganiro ugira, nimba wumvira Uwiteka, nimba wubaha Imana, nimba mu biganiro utambutsa, nimba muba muganira, hari igitabo cy'urwibutso cy'amagambo yawe, cy'ibyo uvuga, kijya gifungurwa. Imana ishimwe. Ngo hanyuma icyo gitabo ngo kijya gifungurwa ku bubaha Uwiteka, kubaganira iby'Imana yakoze, kubavuga neza Imana, kubaratira abandi Imana. Ngo igitabo yewe ngo kijya kibumburwa, ngo cyarangiza gufungurwa, ngo hakandikwamo. Imana ishimwe. Ngo hakandikwamo ibintu by'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka. Imana ishimwe. Iri ni ijambo rikubwira ibyo kumva, ukumva ijambo ry'Imana ukarishyira ku mutima wawe, rikakubera igitsikamiramumutima. Wagera mu kaga, wagera mu byiza, iryo jambo rigakomeza rikakubera akabando wicumbaho. Kuko dusanze no mu biganiro Imana, iyo abubaha Uwiteka, iyo abaha Kristo, iyo abantu bakiranuka ku gato no ku kanini, dusanze ko iyo bari kuganira ngo Uwiteka ajya yumva. Ariko yamara kumva hakagira igitabo cy'urwibutso. Ariko haleluya, ayiwe, kikandikwamo imbere y'Uwiteka. Bakandika, marayika w'umwami Imana akandika, bakandika.
ntabwo nzi amagambo yawe yanditswe nawe wumve utewe isoni n'amagambo ujya ududubiza n'ibiganiro ujya ukora, nimba nta kintu kirimo cyo kubaha Uwiteka. Kuko twasanze ngo abantu b'Imana biringirwa ni abantu bubahaga Uwiteka. Imana ishimwe ngo kandi ibiganiro byabo ngo bituma Uwiteka yumva agatega amatwi. Imana ishimwe cyane. Ngo hanyuma kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubaha Uwiteka. Ngicyo gitabo cyandikwa kikaba urwibutso rw'abubaha Uwiteka. Yandikamo amazina yawe, yandikamo amazina y'umuvugabutumwa, ikandikamo amazina y'abanyamasengesho kuko bubaha Uwiteka, kandi kikajya gihora ari urwibutso. Imana ikajya ireba ikitegereza ikavuga ngo aba baganiriye neza, barasa imirimo y'amaboko yanjye, bavuze neza izina ryanjye. Imana ishimwe cyane. Uwiteka bakita ku izina rye. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati bazaba abanjye umunsi nzakoreraho, bazaba amatungo yanjye bwite, nzababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera. Imana ishimwe. Ijambo riravuze ngo Uwiteka azababarira, bivuze ngo kubera kubaha Uwiteka, Uwiteka kumva uburyo ki umuvuga neza, umutima wawe umwishimira. Ijambo riratubwiye ngo azababarira ngo abantu be, ngo nk'uko umubyeyi ababarira umwana we umukorera. Imana rero ibaha umugisha. Shalom shalom. Mugendane n'Imana. Imana ibanezeze. Abagiye isafari, abagiye mu kazi, aho mugiye hose, Imana ibane namwe kandi muhahe muronke. Shalom shalom. Imana ibanezeze. ineza